Ni ku munsi w'ejo nibwo ndabarinze Emmanuel warutuye mu karere ka Nyagatare mu burasirazuba bw'u Rwanda mu murenge wa Musheri mu kagari ka Nomo yahawe ikiraka cyo kujya gukura ibyangombwa mu mwobo wa metero 25 biza kurangira apfiriye muri uyu mwobo nk'uko bigiye kuba bisobanurwa n'umugore we. Nanjye kibazo nanjye nabonye kimbwiriye nanjye numvise bari kubara inkuru ko mu masangira aho ngaho aho saa tatu nyine niho byari bigeze numva bari kuvuga undi mugabo niwe waguyemo nanjye ndi mu cyate birangije mbona baje kunshyikira na moto ngo ninjye kureba ko hariho ndangije nsanga niwe ngo ni ibyangombwa byari byaguyemo muri wese nyine ngo yahuye n'undi mugabo ati ngo nujye gukurangira ikiraka baragenda uwo mugabo wamujyanye akaba yitwa Nsabi nuko nyine abapolisi barangije wese barayimenagura bashyiramo ababishinzwe bamukuramo iyo wese ikaba ari ya metero 25 none abana banjye mfite ni batandatu ntabwo nabona uko bifata nkaba ndi gusaba nanjye ubuyobozi ko nanjye bareba ikintu bamfashamo kuko nanjye nta mbaraga mfite zo kubahahira uwarubahahira ni uwagiye ntabwo nabona ubushobozi bwo kubahahira perime y'imodoka yari asanzwe ari umucanshu n'inzara yabimuteye nawe ntabwo waburara kabiri ngo ureke tuje gushaka ntacyo cyatunguye. Bamwe mu baturage batuye muri aka gace nabo bakomeza basobanura iby'uru rupfu gusa bakavuga ko icyabiteye ari inzara ikomeje kugaragara muri aka gace muri uyu mudugudu wacu nyine biragaragara kugira ngo cyane cyane apfe biturutse nk'uko uyu mudugudu nta kintu tugira turi abantu batishoboye kubera ko yaragiye agiye ahantu agiye gucayo inshuro y'amafaranga make ahageze ababumvise ahari menshi ariko uvuga ati wenda ndasagura ayo kugura ikiro cy'ibishyimbo wenda nongere nsagure ayo kugura ingereko mbega ndabantubukiwe kubera ko avuga ngo inyungu nyinshi ni icyaha byamuviriyemo urupfu ariko urwo rupfu rwaturutse kubera ko tutishoboye none rero akaba afite umuryango w'abana batandatu abana batandatu ntibagira iki barera basigaye ari buri se niwe bacira gutyo none nta kintu isaha bafite nta n'ikintu dufite twese ariko noneho icyo twasaba twasaba inkunga y'abasigaye biga bakabatera inkunga nabo bakabaho neza kubona ko nyina atabashoboye wari ubashoboye yigendeye muri make muvandimwe mwese iyo tubyutse mu gitondo uwo mwaca wundi agacaha dushakisha imibereho ubwo rero yagiye mu kagari ka Kijojo ajya gupagasayo agezeyo ngo abone umuntu aramubwira ati vange wuri ikiraka aragenda we yamanutse muri wese ngira ngo azi ngo ni hagufi ariko biba ngombwa ko agerayo umugozi uracika asubiramo arapfa nuko rero ubwo none ubu bazana za marine zimukuramo bamaze kumukuramo bamujyana Nyagatare basanga imirambo ni myinshi baramugarura ari hano mu nzu mu mudugudu wa Ntoma ariko mana nta kuntu bameze ni nayo bakimuka bameze nabi mbega ubu sinzi n'ubu nimba babona n'icyo bashyira ku ziko ubwo twasaba ubuyobozi ngo bugire icyo bubafasha n'abana afite nta n'ubwo yabashobora no kubarera rwose ubwiherero yaguyemo bwari bufite nka metero zine 25 mu mudugudu wa Kabwego. Ese mwamwe mubone yarabayeho gute? Nta kuntu yarabayeho pe nako hano nta n'umuntu uriho twese nuko ariko bo nyine kubera n'abana benshi kandi aribwo mba nakimuka urabona ko inzu itaranuzura urumva nta n'ubwo naho guhaha ntibanahaza uretse nk'iyo babonye umuntu akabajyana ntabwo bahazi hano aho duhahira ntibahazi ndetse nkatwe tuba tuhamenye tukabajyana iyo mu kirimburi tukajya hehe ariko ubundi nta kuntu babayeho pe. Uyu mugabo se bivuga ko yamwohereje mu busanzwe kujya kuzanamo ibyangombwa bya pereme y'imodoka uyu muntu busanzwe ubundi busanzwe bamwita ngo iki? Sabimana wamwohereje mu yitwa Sabimana
Murifuza se ko ubuyobozi bwamufasha mu iki? Ubuyobozi bwose bukoze neza bwamufasha bwamuha inkunga akabona uko atunga abana bakaniga mbega. Ngagira icyo sa wenda uyu mugabo witwa Nsabimana waba wamwereje mu buntu z'amubwiriro akaba kamuviramo urupfu. Nsabimana ikintu namusaba ntago yamwangaga ariko akurikije uyu muryango ukuntu umeze agira ikintu nawe abagenera nk'umuntu w'umugabo kandi nk'uko ari nawe wamwohereje agira icyo amugenera ubundi basaba imbabazi batasaba imbabazi ubwo nibyo ariko agira icyo amugenera abana kizabatunga kuko imbabazi zo ni ngombwa ntabwo imbabazi zabura. Umuturanyi wanjye witabye Imana umuturanyi mwiza tuyatubanye neza abona arageze hano vuba agadusanga ariko ntabwo aho twahereye rimwe agira umwaku inzu yirangira ima nyuma abasubiye mu icumbi aza kushyiramo kuko yaragira itaka baraga abasha kuyizamura kuko hari umuntu ushakashaka ntirabuye hano agiye gushakisha ibyo gutunga urugo tugiye kumva twumva inkuru mbi ngo yaguye mu kinogo cyawe kiyo kwa Nsabe agwamo muri twebwe ntawe ari uhari ariko nyine ubu twabyumvise gutyo nuko turababara twagerageza kumuvanamo amuvanamo ko natwe twabona ko twanahara mu kintu agiye gushaka ahagenewe mbega kujya umubiri we ubwo rero yarabayeho ahahira abana be n'umugore ahubwo ikibabaje ni ukuvuga ngo aho basigaye baramira bate ko ari we yari amaboko ahahira urugo yari ijisho rirebera urugo none reba akubitswe n'inkuba mbega iyi mpanuka ibaye nko gukubitwa n'inkuba rero hari ikibazo gihari naho gusengera abasigaye ahubwo bakabona ubufasha bwo kugira ngo babone imirere numva ko ngo ari indangamuntu na perimi Nsabe byari byaraguyemo agenda agiye gukora kwa Rurugero ageze kwa Rurugero asanga Rurugero ntarabyuka ntiyakimutegereze ahura n'uwitwa Mapasi ati bite mugabo ati ni byiza ati bite ati genze kureba Rurugero ngo njye gukora ati mfite akazi kihuta ngo ino nkwereka ikiraka ubwo ngo bajyana aho kubwiherero ariko niyo urugo we ngo arakiryamye niko amakuru ngo nanjye nayumvise ni mu gihe kugeza ubwo twatunganyaga iyi nkuru umurambo wa nyakwigendera wari umaze gukurwa muri uyu mwobo wa metero 25 n'inzego z'umutekano Remi Ngabonziza BTN TV mu burasirazuba bw'u Rwanda mu karere ka Nyagatare mu murenge wa Musheri. Ni abaturage batuye mu midugudu ya Murinzi ndetse n'igice cy'umudugudu wa Cyendajuru mu murenge wa Gihe bavuga ko nta muriro w'amashanyarazi bafite ubu ngubu bamwe bakaba bacana udutadewa ndetse bakazunguza n'ikimuri ibi ngo byabahejeje mu bwigunge. Ikibazo cy'umuriro ni cyo kibazo dufite cyane hari abantu hari imidugudu bagiye baha imiriro twebwe nta muriro bagiye baduha kandi twese tugiye duturanye kuko turi abanyarwanda kandi umusaza yavuze ko agomba kuduha imiriro nta rugo utazajya rucana nta muriro tugira noneze twebwe uko mwagiye muha abandi twe twazira iki kuba tutawubona gusa amapoto yose azajyana umuriro za bubanga zantura hose ariko mu kagari ka Cyendajuru za Musoruriyo ariko twebwe mu mudugudu wa Murinzi ni agace kamwe nyine agace kamwe utari Dore mfite n'uruhinja ubu byaranshanze hari igihe byanga n'igiceri hasi dufashe rwose tubona.
icyifuzo cyabo nuko bahabwa umuriro w'amashanyarazi bakaruhuka kuzunguza igishirira ndetse n'ikibingo kuko abenshi bafite abana bato ndetse n'abiga ngo ntibiborohera gusubira mu masomo Turifuza natwe kwiyo miriro yatugeraho kuko abandi babashingiye amapoto twebwe tubona bagiye badutaruka umudugudu wacu nta muriro wegeze bakiramo nta nibyo bagiye batukura by'amapoto Umuyobozi w'akarere ka Rusizi wungirije ushinzwe iterambere ry'ubukungu Habimana Alfred avuga ko baganiriye na Rege Generazi bashaka uburyo wahagera rero hari ahantu haturanijwe kugezwa amashanyarazi afatiye kari ariko hakaba n'imizigo yagiye itorangwa ko izajyamo ariya amashanyarazi abaturage bakayigurura ariko harimo nkunganire ubu rero iyo midugudu nayo yari gahunda ariko kuko twabonye ko hari arahagi hagaragara ibibazo na bimwe twaganiriye na Rege tuvugana ko tuzongera tugakora inama akarebwa uko hari imidugudu ine yakwiyongeramo rero ikibazo cy'abariye turakizi inama tugutegura gukorana na Rege ya vuba tuzareba uko twakemura ibyo bibazo n'iyo midugudu yigenda igaragaza Akimana Ernest BTN TV mu karere ka Rusizi.